menya, sobanukirwa amagambo mashya mu rurimi rw'icyongereza mu gihe gito kandi mu buryo bukoroheye. Nta guta umwanya, let's get started. Are you ready? Here we go. Inshinga ya mbere dufite verb to comprehend. To comprehend ni ukumva ukanasobanukirwa. Iyi nshinga kandi nanone ni impuzanyito y'inshinga to understand, nayo ivuga kumva ukanasobanukirwa. Reka turebe urugero. I comprehend that. Ibyo ndabyumva. Izina rya mbere riturutseho ni comprehension. Ni igikorwa cyo kumva ukanasobanukirwa. Urugero, comprehension of the text. Kumva no gusobanukirwa umwandiko. Izina rya kabiri riturutseho ni comprehensible. Comprehensible ni ikintu cyumvikana. Urugero, this is comprehensible lesson. Iri ni isomo ryumvikana. Izina rya gatatu riturutseho ni comprehensibly. Comprehensibly ni mu buryo bwumvikana. Urugero, explain it comprehensibly. Bisobanure mu buryo bwumvikana. Explain it comprehensibly. Bisobanure mu buryo bwumvikana. Inshinga ya kabiri dufite verb to exceed, cyangwa se to predominate, cyangwa se to surpass. Bivuga kurenga. Izo zose ni inshinga eshatu zisobanura kurenga. Urugero, he exceeded boundaries. Yarenze imbibi, cyangwa se yarenze imipaka. Izina rya mbere riturutseho ni exceedingly, mu buryo bw'ikirenga, cyangwa se predominantly, mu buryo bw'ikirenga. Urugero, I worked exceedingly. Nakoze by'ikirenga. You worked predominantly. Wakoze by'ikirenga. Inshinga ya gatatu dufite ni to simplify, korosha. I need to simplify my life. Nkeneye korosha ubuzima bwanjye. Izina rya mbere riturutseho ni simplification. Simplification ni igikorwa cyo koroshya. Urugero, we need simplification of the process to save time and reduce errors. Dukeneye korosha inzira kugira dusigaze umwanya kandi tugabanye n'amakosa. Urugero rwa kabiri, the simplification of this task made it easier for everyone. Koroshya aka kazi byatumye korohera buri wese. Irindi zina riturutse ku inshinga to simplify ni simplified, cyorohejwe. Urugero, this journey is simplified. Uru rugendo rwarorohejwe, cyangwa se rworohejwe. Inshinga ya kane ni inshinga ivuga to reveal, guhishura. To reveal, guhishura. Revealed, ikintu cyahishuwe. Urugero, revealed secret, ibanga ryahishuwe. Irindi zina riturutse ku inshinga ni revelation, ibyahishuwe. Urugero, revelation book, igitabo cy'ibyahishuwe. Irindi zina riturutseho ni revelator. Revelator ni umuntu uhishura. Urugero, Tom is a revelator of what were hidden. Thomas niwe wahishuye ibyari byahishwe. To prophesize, guhanura.
I am prophesying that tomorrow will be better. Ndimo ndahanura ko ejo hazaba heza. Prophecy, ubuhanuzi. Receive your prophecy. Akira ubuhanuzi bwawe. Tell me my prophecy. Mbwira ubuhanuzi bwanjye. Prophet, umuhanuzi. I'm not prophet but I can tell you what to do. Ntago ndi umuhanuzi ariko nakubwira icyo gukora. To be flexible, kuba wabasha guhinduka byoroshye ukakira situation iyo ariyo yose. Mu yandi magambo nuko wabasha kwiyakira ku bintu byose bikubayeho mu bihe byose ugezemo, bibe bibi cyangwa se byiza. I am flexible to any situation, neither is good or bad. Nabasha kwiyakira mu bihe byose, byaba byiza cyangwa bibi. Flexibility. Flexibility ni ubushobozi butuma ubasha kwiyakira. I have flexibility. Mfite ubushobozi bwo kuba nakiyakira. To be humble, guca bugufi. Urugero, humble yourself, icishe bugufi. Humbleness, ukwicisha bugufi cyangwa se humility. Humility nayo ni ukwicisha bugufi. Where is your humility? Ukwicisha bugufi kwawe kurihe? Where is your humbleness? Ukwicisha bugufi kwawe kurihe? Inshinga dufite ikurikiyeho ni verb to approximate. Approximate bivuga kwegeranya. Approximate these documents. Egeranya aya madokima. Izina rya mbere riturutseho ni approximation. Approximation ni igikorwa cyo kwegeranya. Go make any approximation of my documents. Genda wegeranye amadokima yanjye. Proximity, hafi ya cyangwa se ukwegerana na. Urugero, that proximity with God is very important. Uko kwegerana n'Imana ni ingenzi cyane. Approximable, ikintu cyakegeranywa. These documents are approximable. Aya madokima yakegeranywa. Curious. Curious person ni umuntu ugira amatsiko. Urugero, I'm so curious man. Ndi umugabo ugira amatsiko cyane. I'm so curious man. Ndi umugabo ugira amatsiko cyane. Curiousness, amatsiko. Curiosity, amatsiko. I have no curiosity to know what is the next. Ntabwo mfite amatsiko yo kumenya igikurikiye. Cyangwa se ukavuga ngo I have no curiousness to know what is the next. Ntabwo mfite amatsiko yo kumenya igikurikiye. Thank you for watching this video. Like, share and comment.